Ushobora kuba warumvishe ijwi riririmba ukumva umutima wawe urabohotse ndetse ukumva umutima wawe uranezerewe, ukumva urushijeho kwegera Imana mu buryo budasanzwe. Iryo jwi nta rindi wumvishe, ni iry'umuhanzi Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni umuhanzi ukundwa n'imbaga nyamwinshi y'Abanyarwanda bitagendeye ku myemerere ndetse n'amatorero abo Banyarwanda babarizwamo. Yaba Abanyarwanda bo mu matorero y'Abadivantisite, yaba Abayisilamu, yaba Abaporotesitanti ndetse n'abandi babarizwa mu yandi materaniro, baramukunda bitagendeye ku myemerere yabo. Umuhanzi uririmba indirimbo zifasha imitima y'abantu kandi zikabohora, bigatuma Abanyarwanda benshi barushaho kwegera Imana kandi bakarushaho kwihana. Muri iki kiganiro tugiye kugaruka ku buzima n'amateka bya Israel Mbonyi. Benshi bajya bibaza ubuzima uyu mugabo yabayemo cyangwa se uyu musore yabayemo, bakibaza ababyeyi be, bakibaza aho yavukiye, bigakomeza kubacanga. Bakibaza n'impamvu afite ubuhanga bungana gutya ndetse n'igikundiro kingana gutya Imana yamuhaye. Ese uyu muhanzi ni muntu ki ukomeje kwigarurira imitima y'imbaga nyamwinshi y'Abanyarwanda, bigatuma Abanyarwanda bakomeza kumukunda binyuze mu ndirimbo ndetse n'ibihangano yagiye ahimba, harimo ku marembo y'ijuru, ku migezi, icyambu ndetse n'izindi zagiye zikundwa n'Abanyarwanda nyamwinshi. Muri iki kiganiro tugiye kugaruka ku mateka y'uyu mugabo. Israel Mbonyi yavutse tariki ya 20 Gicurasi mu mwaka w'1992. Avukira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu cyahoze ari Zaire. Yavukiye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ahitwa Uvira. Yavukiye mu muryango w'abana 7, abakobwa 4 ndetse n'abahungu 3. Muri uyu muryango Israel Mbonyi ni umwana wa gatatu ndetse akaba n'umuhungu mukuru muri uyu muryango. Uyu musore yiswe n'ababyeyi be Mbonyicyambu Israel, ariko yahisemo gufata izina Mbonyicyambu ararihina, ahitamo gukoresha Israel Mbonyi mu bijyanye n'ubuhanzi bwe ndetse n'indirimbo ze z'isanamitima. Iwabo babaye muri Kongo mu gihe cy'imyaka 5 kuva Israel Mbonyi akivuka. Mu mwaka w'1997 nibwo ababyeyi be baje kwimukira mu Rwanda, maze baza kuba ahitwa Kimisagara mu mujyi wa Kigali. Gusa baje kwimukira nanone mu karere ka Musanze, aho papa wa Israel Mbonyi yari agiye gukora mu rukiko. Iki gihe ariko nanone baje kongera kugaruka mu mujyi wa Kigali, baza ahitwa Kimironko, bitewe n'ubundi nuko papa yari abonye akazi nanone mu mujyi wa Kigali. Israel Mbonyi akiri umwana yari afite inzozi zo kuzaba umupiloti nk'abandi bana bose baba bafite inzozi z'ibyo bazaba mu gihe bazaba bakuze. Israel Mbonyi yari afite inzozi zo kuzaba umupiloti, ndetse zikaba ari inzozi zigoye kubigeraho mu gihe utaba warize. Urumva byamusabaga gukomeza kwiga amashuri menshi kandi akiga ari umuhanga. Ariko gusa uko uyu musore yakomezaga kugenda yiga, niko yagendaga ibyo kuzaba umupiloti yakomezaga kugenda bijya kure. Amashuri abanza uyu muhanzi yayize i Musanze, ndetse amashuri y'icyiciro cya 2 cyayisumbuye ayiga i Gisenyi, ayiga ku Nyundo, ariko ntabwo yigeze ahiga ibijyanye n'umuziki. Icyiciro cya 2 cy'amashuri yisumbuye yakize muri École des Sciences de Nyanza mu karere ka Nyanza. Kaminuza ayiga mu gihugu cy'Ubuhinde. Mbonyi yakuze akunda ibijyanye no gusenga ndetse n'ibijyanye no gucuranga nk'umuziki, ndetse n'ibijyanye n'ibicurangisho yaba bya piano ndetse na za gitari. Cyane ko yiga mu mwaka wa 4 w'amashuri abanza yagiye kwiga ibijyanye na piano mu ishuri ryari riherereye mu karere ka Musanze. Ariko kubw'umubare mwinshi w'Abanyarwanda bari bitabiriye, bari bohereje abana kujya kwiga muri iryo shuri, yabasabye gukora ikizamini, maze ikizamini Mbonyi aragikora, aragitsindwa, bamwirukana muri iryo shuri. Mbonyi ntabwo yacitse intege nubwo bamwirukanye, yakomeje kujya ajya ahabereye ibiteraniro ndetse n'ibitaramo kugira ngo akomeze kureba ko yazamura impano ye yo gucuranga, ndetse no kureba ko hari aho bamwemerera kuba yacuranga. Gusa Mbonyi avuga ko uwitwa Gad ari we waje kubona impano ye, abona ko ari umwana ukunda ibijyanye no gucuranga, amwinjiza mu ishuri ryiwe yari yarashinze rikora ibijyanye no gucuranga. Gusa
Byabaye amahirwe kuri Mbonyi wari ukiri muto kubera ko abanyeshuri bose ba Gadi bari abantu bakuru kandi bari bafite akazi, bitaboroheraga kuba babona umwanya wo kwiga buri mwanya wose ubonetse. Mbonyi nk'umwana wari ukiri mutoya, byamubereye amahirwe yo kubona umwanya uhagije wo kwiga, cyane ko uko yakomezaga kubyiga byatumye abimenya cyane. Mbonyi wari ukiri muto iki gihe. Mbonyi akiri ku ishuri yabaga mu matsinda ajyanye no kuririmba ndetse no gusenga, ayo arimo ayitwaga Mani, Intumwa za Yesu, Juniors, Praisers ndetse n'iyitwaga Hoppers. Gusa bimwe muri aya matsinda menshi ntabwo akibaho kuko amenshi yagiye asenyuka. Mbonyi akiga muri segonderi yajyaga abika aje de poche yabaga yahawe n'ababyeyi be kugira ngo umunsi umwe nazabona amahirwe yo kujya muri studio gukora indirimbo azajyeyo. Ariko umunsi umwe habaye amarushanwa yari ajyanye na demokarasi. Ahangaha Mbonyi yahimbye indirimbo ndetse aranayiririmba, bituma bari bateguye irushanwa bayikunda ndetse banamuhemba igihembo cy'amafaranga menshi. Aya mafaranga Mbonyi yarayabitse ngo azabone uko azajya muri studio. Ariko iki gihe Mbonyi nubwo yari afite inzozi zo kuzaba umuhanzi, yumvaga ari ibintu yari abifitiye ubwoba byo kumva ko yazaba umuhanzi. Mbonyi avuga ko uwitwa Olivier ari we wamumaze ubwoba mu bijyanye n'urugendo rwe rwo kuzaba umuhanzi, aho mu 2010 uyu musore yamutumiye mu gitaramo yari yateguye aho yari yagiye gucuranga, maze Mbonyi barajyana, amufasha gucuranga, amufasha no mu bijyanye no kuririmba, yumva bikoze neza, nuko nguko ahita ashira ubwoba atinyuka gutya. Mbonyi iki gihe yahise yiyemeza kuzaba umuhanzi ku giti cye ndetse yiyemeza kujya aririmba indirimbo ndetse akanazisohora. Mbonyi kuko yari yarizagamye amafaranga yari yagiye ahabwa n'ababyeyi mu gihe yari akiri ku ishuri, yagiye muri studio gukora indirimbo. Iki gihe yagiye mu Giporoso ahitwaga kwa Junior Multi System. Ahangaha yagiye ajyanye indirimbo ebyiri maze bamuca 25,000 kuri buri ndirimbo. Ni ukuvuga ngo indirimbo ebyiri zonyine bamuciye 50,000. Izi ndirimbo barazikoze ariko ntibazisohora. Izi zari indirimbo kuri Mbonyi yavuze ko ese yumva urugendo rwe rwo gukora umuziki birangiriye aho ngaho, kuko yumvaga yuko kuba yagiye muri studio ari ibintu bihagije kandi yageze ku rwego ashaka. Izi ndirimbo yakomeje kugenda azihereza abo mu muryango we ndetse n'inshuti ye bakazumva, akumva aranezerewe cyane, akumva ibyo ngibyo birahagije, akumva ko kuba yagiye muri studio bihagije. Israel Mbonyi mu mwaka w'2011 yahise ajya kwiga mu Buhinde, asangayo mushiki we witwaga Daniela. Mu gihe yari ari mu Buhinde, kuririmba yafataga nk'ibintu yabonaga biri aho ngaho, niko kwaje kumugira umustar atabizi, ndetse abanyarwanda benshi baramumenya, bituma umuziki we wamamara ndetse n'ikimenya bose binyuze mu muziki we. Israel Mbonyi abinyujije muri fellowship y'abanyarwanda bari baba mu Buhinde baririmbanaga buri cyumweru, yakomeje kuzamura impano ye maze baramukunda cyane, bakajya bamutumira buri cyumweru ngo aze abaririmbire ndetse aririmbe, bigatuma abapasiteri benshi bamukunda n'abavugabutumwa icyo gihe babaga muri diaspora y'abanyarwanda icyo gihe mu Buhinde bakamukunda. Akajya aririmba indirimbo ze ndetse akajya no muri studio ku dufaranga dukeya indirimbo yakoze, abanyeshuri biganaga bakajya bazihanahana bakazoherereza bagenzi babo bakazumva ndetse n'abandi bari barasize mu Rwanda, bigatuma indirimbo ze zikomeza gukundwa. Israel Mbonyi atabizi zambuka Aziya zigera no mu Rwanda. Israel Mbonyi akajya agira ngo indirimbo ze zicurangwa mu banyeshuri bagenzi be gusa, kumbe indirimbo zarambutse zarageze mu Rwanda. Bivugwa ko uwitwa Dashim agikora kuri City Radio ni umwe mu banyamakuru bafashije Israel Mbonyi w'ibihangano bye byamenyekana bikagera hirya no hino mu Rwanda. Israel Mbonyi ashimira abanyeshuri biganye cyane, kuko avuga yuko bamufashije kwamamara no kugeza ibihangano bye hirya no hino ku isi, kuko bagomezaga kubihanahana byatumye bigera no mu Rwanda,
amaradiyo ndetse n'ibitangazamakuru by'irya no hino mu Rwanda bikomeza kuzikina. Avuga ko uhereye nko ku ndirimbo ye ya mbere uri number one yasohotse, ni indirimbo yamamajwe n'abanyeshuri biganaga ndetse n'abandi banyarwanda babanaga mu gihugu cy'Ubuhinde, bituma amenyekana. Israel Mbonyi avuga ko igihe yari gutaha avuye mu Buhinde ari kugaruka mu Rwanda, yageze ku kibuga cy'indege ngo aratangara, asanga abanyamakuru bamwiteguye yibaza icyabaye, kuko atumvaga ko yaba yarabaye umusitari kuri urwo rwego kugeza ubwo abanyamakuru baza kumutegera ku kibuga cy'indege. Ibi byamwujuje imbaraga, bimwuzuzamo ishimwe, yumva atangiye gushima Imana kuko urwego yari amaze kugeraho, bituma ahita atangira yiyemeza guhita atangira kujya ashaka abanyamakuru ndetse no kuba atangira kwamamaza ibihangano bye hirya no hino mu binyamakuru byo mu Rwanda. Ahangaha yahise atangira gusohora alubumu nyinshi zitandukanye, ndetse mu mwaka tariki ya 25 Ukuboza 2022 yahise ashyirayo alubumu hanze ya kabiri, ndetse iki gihe yanujuje BK Arena, ibintu bitajya bibaho ku bahanzi benshi b'Abanyarwanda. Israel Mbonyi yagiye atwara ibihembo byinshi bitandukanye, cyane ko akiri mu Buhinde yatwaye igihembo cy'umudiyasipora mwiza uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Mu 2020 yahiswemo nk'umuhanzi mwiza mu irushanwa rya African Entertainment ryabereye muri Amerika iki gihe, ndetse aranaritwara. Mu 2020 alubumu ye yise Mbwira yahawe igihembo cya alubumu nziza mu bihembo bya Maranatha. Mu 2019 yahawe igihembo cy'umuhanzi mwiza w'umunyarwanda witwaye neza. Israel Mbonyi yagiye ahabwa ibihembo byinshi bitandukanye, yaba muri Afurika ndetse no mu bihugu byinshi byo ku mugabane w'i Burayi. Mbonyi kandi yagiye akora ibitaramo bigiye bikomeye hirya no hino, yaba muri Canada, yaba muri Amerika, yaba mu Rwanda, muri Kenya, muri Tanzania, mu Burundi, kandi ahantu hose yagiye akora ibitaramo, aho yabaga yakoreye ibitaramo hatitawe ku bunini bwawo, hakuzura, kandi abanyarwanda bakaza bakaririmba, bakanezerwa, imitima yabo ikabohoka. Muri iki kiganiro turabashimiye ko mwakomeze kutwumva kandi mukadutega amatwi. Ni ikiganiro tubashimiye ko mukomeza kubana natwe umunsi ku munsi, mugakomeza no kudutera inkunga. Turabashimiye cyane.